Yes, muraho neza nshuti za Ruta TV 1. Reka kandi tutangire tubakira muri iki gitondo cy'uyu munsi. Umunsi mwiza Imana iduhaye ariko urimo ibyawo byinshi. Rero reka mbashimire cyane abantu bakomeje kudukurikirana, ni ukuri nabibonye cyane kandi na support mukomeje kuduha, ndabona ibihumbi 10 turi hafi kubigeza. Hanyuma rero reka wenda tangire mpapore ku bantu wenda bafite ibibazo baba bahuye nabyo. Ndabizi yuko abantu buri gihe abantu benshi inza ndeba nk'abantu baba bankurikiranye, buriya ntabwo bose baba bameze neza. Hari igihe usanga bamwe batameze neza wenda bifitiye utubazo twababayeho. Abo bose tubahaye pole, mukomere mu isi niko bimera. Umunsi bigenda nabi ejo bikagenda neza. Hanyuma aho bimeze neza namwe mukomeze mushime Imana ikomeze ibagirire neza, no mu minsi yose iri imbere bikomeze bigende neza. Kandi n'abajya twavuze batameze neza, Imana ikomeze ibafashe kabisa. Ibyo mubona bibabera imbogamizi bize gukunda mu izina rya Yesu. Hanyuma rero tutibutse kandi muri cya kiganiro twavuzeho ejo byari bikiri amakuru tugenda ducukumbura, ariko kuri uyu munsi noneho twazanye amakuru mpamo, amakuru y'ukuri, amakuru mbese navuga nk'uko afite twabajije neza tumenya ukuri, turangije kumenya ukuri tubona kuza kukubabwira kose ukuri kose uburyo kumeze nuko. Amakuru rero agera kuri Ruta TV 1, hano ni naho muzasanga cyane cyane amakuru y'ukuri, kubera nk'uko dukunda kubanza tukabaza cyane. So rero uyu muhungu n'uyu mukobwa murabizi ni abantu bari bakundanye, ariko ku munsi w'ejo hagaragaye papa w'umukobwa aza gufata umukobwa, mbese bavuga ko ari se cyangwa se famiye y'iwabo, reka ariko tubyita. Baje kumufata umukobwa baramutahana baramutwara. Amakuru uko ameze nguko abayaduhaye uko batubwiye. Bakimara gushakana icyumweru kiri hafi gushira, bakimara gushakana rero uyu muhungu ntabwo byamworoheye kuko yaje ahagaragara, kubera yuko famiye y'umukobwa bifuzaga kuba bamumwaka. Umuhungu aragenda arihisha, yihisha kimwe n'abandi bose. N'ubundi umuntu wese wabomboye aje kwihisha mbere akazagaruka nyuma, sinzi iyo baba bagiye, nje sindabombora, ariko abantu bose nagiye mbona nabonye byarababayeho gutyo. Noneho rero abangaba bamaze kugenda, uyu munsi twabazaniye amakuru mu burambuye, mutegere n'impuru yaha. Bakimara kugenda kwihisha, baragenda abantu barabashaka barababura, barabahebuye kabisa famiye y'iwabo w'umukobwa. Bababura, bari bakeneye kuza gutwara umukobwa, baramubura. Bakimubura ngo baje bafata umuvandimwe w'uriya muhungu, ati wewe uzi amakuru yose uburyo bimeze. Bafata umukobwa, umukobwa ati turagufungisha kugeza uvuze aho bari. Umwana aravuga ati barahanaha mundeke njyewe, murabizi abana b'abakobwa ku bwoba. Ayo niyo makuru twahawe. Bakihagera ikintu bakoze, umuhungu ahangaha bafashe uyu mukobwa, umuhungu ntabwo yari ahari, tayari yari yatawe muri yombi. Sinzi ukuntu byagenze kugira ngo yisange kuri polisi bamufashe abo ngabo, ariko urumva amakuru ahari twacukumbuye nuko twakurikiranye bene wabo bagiye baduheza amakuru. Batubwiye yuko impamvu yabayeho nyamukuru nta kuba ari abantu benshi bari kugenda babisha ngo wenda ngo umuhungu byari bimeze gutya. Umwana ni umuntu ngo witonda, ngo ifura cyane, umwana witonda utari ikirara, umwana w'amahoro menshi uriya muhungu. Gusa usibye yuko yagize ibibazo byinshi, iwe uyu munsi inkuru mbi rero yamubayeho nuko yatswe umugore, noneho akarusho atabwa muri piriso. Ubu ngubu yatawe muri yombi muri Uganda,
kandi icyaha rero azizwa icyaha cyo kuvuga ngo yakoze violence, yahohoteye umwana mutoya, yamutwaye atamushaka, nuko bamureze, ngo nuko batanze ikirego muri polisi ati umwana wacu navuga ko ari nko gushimutwa, ati yaragiye gusa atabishaka, umuhungu amutwara ku mbaraga, ati kandi atwara umwana utarageza imyaka yo kuba yanashakwa. Famiye y'iwabo nuko yatanze ikirego, iravuga ati rero uyu muhungu agomba gufungwa burundu kubera yuko yatwiciye umwana wacu. Nuko bavuze muri polisi. Bimaze kugera aho ngaho rero bahisemo gufata wa muhungu baramufunga. Uyu mwana w'umuhungu ni ukuvuga ubu ngubu arafunzwe, ariko se tugendeye ku muco wa kinyamurenge uyu mwana ntabwo akwiriye ubuvugizi. Ngiye kugaruka ku kindi kibazo kivuga ngo ese uyu mwana w'umukobwa ko akunze uyu muhungu, wenyine hasohotse amajwi yivugira ko akunze uyu muhungu, ese ariya amajwi yonyine ntiyorengera uyu mwana w'umuhungu akaja kumufunguza? Hari abantu bashobora kuba basobanukiwe ibintu utagiriye ngo nuko umuhungu ngo uri mwene wabo, ukaba wagera aho ngaho afungiwe ukaja kuvuga ati njyewe ndatanga ubuhamya bugaragara nk'uko uyu mukobwa amajwi yiwe yasohotse avuga nk'uko iwe akunda uriya muhungu atagiye ku mbaraga. Urumva rero ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi uriya muhungu afite ibyomurengera, ariko icyo nziho ni uko hari igihe byobacaho bigatuma umwana w'umuhungu agira ikibazo kitoroshe. Ese mu muco w'abanyamurenge ntibisanzwe gushakwa kubomboka, ngo umwana w'umukobwa afite imyaka 17, ariko amakuru avuga yuko ngo baragiye baravuga ati uyu mwana wacu ntabwo agomba gushakwa n'agahungu ka rezareze kino muri Afurika, muri Uganda, muri Kenya, hehe na hehe hehe na hehe. Umwana wacu agomba gushakwa hehe? Hanze mu ba diaspora. Ayo niyo makuru twakiriye, ati umwana kuba yagiye kugarurwa n'ab'iwabo ngo bashakaga yuko ngo azashakwa mu ba diaspora. Ayo ni amakuru twahawe, simvuze ngo ni ayo navuze njyewe, ni amakuru nahawe. Ni ukuvuga ngo uyu mwana bashaka yuko ashakwa n'umudiaspora, apana kuvuga ngo ashakwe n'umuhungu wa hano. Niyo mpamvu bagiye kumugarura. Sinzi rero nimba uwo mudiaspora ahari cyangwa niba azaza nyuma nawe, ariko se nimba adahari akaza nyuma, abantu namwe ko muri mu kurenganya. Ubu ngubu ndabizi hari abahungu bahita bitokeza bikira umwana w'abandi uriya ufunzwe, gahunda yiwe yari afite y'umuntu yikundiye, abandi baze ngo bagiye kumutwara. Ese we umutwaye gute? Umutwaye uruki? Ni uwawe, afite indoba yiwe, kandi iriya ndoba yiwe ahiri ijyamye nabi kubw'uriya mwana w'umukobwa, yemeye arafungwa kubw'uriya mwana w'umukobwa. Numara nawe uwo muhungu uva hanze wenda hehe ngo araje ngo atware uriya mwana, ese we ko muri polisi n'ubundi yarizwe ngo yatwaye umwana uteneje imyaka, uwo nguwo bundi si we naza uyu munsi irabuzura. Niyo mpamvu rero kuri ubu ngubu ibintu biracagoranye kuvuga ngo umwana kera yabombotse, ubundi aba yabombotse biba byarangiye, kuko aba afite umwana w'umukobwa ugeraho yifatira umwanzuro wo kuvuga ati reka ngende, urumva hari iki gisigaye. Ubundi ejo nahereye mbabwira ati kuva ba kera bashakwaga bafite 14, ariko uriya mwana afite 17, kandi si igitangaza mu banyamurenge hari mu gushakwa bafite 13. Twebwe ntituragira itegeko rivuga ngo 10 nta tegeko rya kinyamurenge ndabona ryabayeho, wenda bazonarishire. Twe tugendera bitewe wenda nimba ari kuriya mwana utuye muri Uganda kumva ngo amategeko ya Uganda avuga gutya, wenda akaba yagendera. Ariko abanyamurenge ntidufite itegeko ryacu rivuga ngo
umwana wacu agomba kugira gutya, kuko munabizi yuko amategeko ya Kongo ntituyagenderaho, usibye kuko aya Kongo areba ku bantu nayo atabaho. Rero niyo mpamvu nari mvuze ati uyu mwana w'umukobwa yashatswe yakagombye kugumayo, kubera nk'uko yashatswe kandi si umwana mutoya, umukobwa w'imyaka 17, bose ntawe uri mu gushaka yirengeje, kandi yari mutoya pe, yari kwiguma mu rugo birumvikana kuko ni mutoya, ariko mu gihe yifatiye umwanzuro wo kuvuga ngo ashakwe, ntibakagombye kuja kumugarura cyangwa ngo banamugarure muri buriya buryo bw'agasuzuguro kameze kuriya. Abantu bose batangaye bakibona iriya video, gusa bayifashe bagize neza gushira ukuri hanze, kuko hari ibintu biri mu bantu byihishe urimo gusanga abantu barenganiranamo. Ubu ngubu iyo hataba ariya mashusho, uriya muhungu ashobora kugira ikibazo gikomeye iyo yafungiwe, ariko ndabizi yuko ari amashusho yonyine amurengera. Biragera aho babona yuko umwana baje kumutwara yanze. Murakoze rero abadukurikiranye, mukomeze abegereye muvugire uriya muhungu, simuzi si ukuvuga ngo ni mwene wacu, ariko buri munyamurenge jewe mufata nk'umuvandimwe. Rero ni ukumuvugira uriya mwana w'umuhungu nawe akareba uburyo yava hariya. Murakoze cyane, ni kuri Ruta TV 1, umunyamakuru Rutazunguzwa.